Matenoro. Paka paka pa. Muraza kumbwira ngo abiryoshye sibyo niwe ari piano na gitara akustike takatakata. Improvisation ni murire twarayize mu byibuke so re do ka kore twayibonye muri bika bika tukane gatanu gataratu karindwi ndetse munani do re sinese mu cyano ko mwarayize ngo abatarayibonye mu gihasi murabona improvisation iya re bizagusaba kujya hejuru ya do akamukige do twarayibonye he kanze nyibereke neza abahungu banjye ndabakunda do twarayibonye kandi kuri fret ya 10 11 12 urabona ya 12 ukanda fret ya 12 utaje kwa 3 ukajya kuri fret ya 15 sibyo 12 na 3 na 4 sorry ya 14 rutaje kwa 4 ukajya hejuru kujya 3 ubundi kuri fret ya 14 sibyo ugaturangizihe ugaturanga umujya wa mbere ndetse no gatatu byose ubwiye ko gusubira inyuma turaza gusubira inyuma iyo ukanda ra isanzwe ariko setiyeme yayo usigazamo turanga umujyi wa gatanu ndetse so bisanzwe sibyo so yacu niyo kuba ucuranga re yacu twabonye mu cyo hano sibyo hanyuma warangiza ugacuranga umujyi wa gatatu wa gatandatu akanze la 7e twagiye rero yeah sasa rero Octavio Semirazi za muri re
octave ya gato yose nkaherangije iyi kongeya kandi indirimbo nyinshi aha niho zibera impamvu kumushobora kwicuranga hatarimo besu harimo harmonie yuzuye y'amajwi angahe ayo atatu rugero mujye muri mu masomo natanze kuri YouTube ndi gukoresha solo iri somo twararyize warabyize dukoresha n'amajwi abiri dushyiramo alto yebuka impamvu nere kubicamo cyane nuko twabyize musubire hasi mu masomo muraza kwibona sibyo noneho atatu urumva none hagiyemo soprano alto na tena ok Sanswe,
fa ubona ko fa ingurutu y'ubambere ruhera kuri fret ya kangahe fret ya gatatu uru rwa kabiri rukaje kuri fret ya kane mu rya gatatu uru rwa gatatu rukaje kuri fret ya gatanu mu rya kabiri murire muraza kubyibuka kuri gatanu fret ya gatanu murya wa mbere urutugi rwa gatatu rukajya kuri fret ya karindwi urutugi rwa kabiri rukajya kuri n'ubundi kuri fret ya karindwi ku murya wa gatatu ubwo ndimo ndigisha cyane cyane n'undi abasoro ariko kandi mwibuke ko improvisation yari ari kwimeze okay twikomereze aha no kuri piano nzagira umunsi imbere ka bireka neza cyane hari igihe cya piano ariko muri kino gihe ndi kugisha gitari then na piano yo tuzayitangira kugende bireka neza uko wabikoresha mu buryo bworoshye ibyo wize kuri gitari cyo bita improvisation muzabyiga neza ku murongo ku murongo yeah so iriya ni indirimbo twabonye ishobora kuva muri re kandi neza hari indirimbo nyinshi zimwaka nyinshi kandi nziza ndirimbo murayizingira yambonye ari indirimbo nyinshi muri improvisation ni mu byukuri ni level iri hejuru kuri gitari ariko iryoha muri improvisation twakora ibintu twifuza twakora ibintu byiza hari indirimbo bacuranga ziri international hari indirimbo bacuranga zizwi muri society so ugasanga mu byukuri improvisation wayikora neza tuzakomeza twige gake gake improvisation zose kandi bibaye byiza mu manota yose kugira ngo uko nk'abakera bacurangaga umve urugero yari open muri ama core sempre ugasanga niyo bacurangira improvisation yabo kandi karyo urumva nk'iyo ndirimbo
amategeko yo kuririmba abatabizi reka mbibabwire iyo watangiye ucuranga indirimbo okay urugero indirimbo ikumvikana improvisation urugero yumvikanye ntabwo byemewe ko iyo message itangiye gutambuka muri make iyo abantu batangiye kuririmba cyangwa umuntu utangiye kuririmba ntabwo byemere gukomeza gucuranga indirimbo ngo yumvikane ku muziki umuziki ukora icyo bita company igenda inyuma ya message kugira ngo message nayo itange imbaraga zayo yumvikane urugero hagati yaho nduhukira hagati y'ijambo n'irindi babita techniques iyo ufite nkeya rero cyangwa utarazize ku masomo yazo usanga ushyiramo ibibi usanga ushyiramo ibibiha usanga utaratoranyije utwiza wagenda ushyiramo aho umuntu aruhutse ibyo mwagana MT22 Music ikabaha isomo ryose ry'ama techniques yose abari babyita ibiraro cyo kuzibira rusanga byoroshye Mujye ku rubuga murabisanga ariko usanga n'utuntu tworoheje ngo naho ugashyiriramo ugasanga gasa nk'agakomeye ukuntu kandi urumva ni twinshi techniques inzira nyinshi cyane rero muraza tukaziga n'amategeko yazo nuko zikora naho zigomba gukora ushobora kuzishyira ahantu mu by'ukuri utazi ko ariho zigomba kujya usanga ibintu byawe birabishye mugane MT22 Music turi ngizo nimero hasi mbafashe bakunzi banjye rero ndabakunda murabizi nzakomeza mbahe ibintu mukomeze mutange comment n'ibyo mwifuza hari abavuze ko twakora urubuga rw'inshuti n'abavandimwe bakunda MT22 Music cyangwa abankurikirana online nkabashyira ariko kuri WhatsApp natekereje ko WhatsApp ntabwo ikungahaye mu gukora live neza nk'uko YouTube yabikora so ndimo ndabategurira umunsi namwe mwagiye mutanga ibitekerezo wo kubahuriza hamwe cyane cyane kuri live YouTube yanyu mureba yatwemere kuba twakora live so ku buryo tuzajya duhuriraho twese nka selecting umuntu akaza akambwiye akanyereka ibye akanyereka uko bimeze akanyereka level yumva yifuzamo hanyuma agenda amufasha aho yagiye yiga okay yige neza agenda amufasha cyane abone igisha online n'abandi baza no kwishuri twese tugurura ku rubuga cyane cyane ariko wa gatandatu
umunsi numva wari mwiza ndetse no mu ijoro twajya tubikora nta kibazo twatoranye umunsi mwebwe murebe ugende mumbwira cyane comments ariko mu by'ukuri ndashaka kubaha ibyo mfite mfite ibyo Imana yampaye ndashaka kubibaha nshaka kubaha umurage mbabwira ngo namwe mubitange mubihe abantu ntabwo ibyo ufite kubigumana ntacyo bizamara fata kamere nziza niyo kamere ya muntu niyo kamere y'ubumana mu by'ukuri icyo kintu cyiza nta banga ngomba gusigayo ngomba kwigisha nagira abana nabyaye nagira abantu bavuga ngo nigishijwe na tadeye niko nitwa iyi kampani yitwa MT22 Music itunganya umuziki ikawigisha ndetse ikanakodesha ibyuma bya muzike ikanabigurisha inshuti zanjye rero para subscribe muyikore akarimba kugira neze nageze guhimbira kan twacurangira papa ngo kera akunda kuza cyane kafite amateka menshi nzayibabwira ni mike uzatanga comment niba mugashaka si nyiriwe Chagie, Chari Chagie, Uamana Ganyo, Kandi Nduzo, Nanu, Iminsi Yaranye, Sibiwa, Uamuza, Chagie, Papa, umubwire ko yabuna nimuzambaye ni na mu mahanga turamahuru usa n'uko ndi mbakubwiye suriza papa biye kirije mayinda neze uko ni ndirimbo y'umwana umuhungu wakuze akajya ganirizwa n'ababyeyi bakamuha impanuro buri kintu cyose ariko ageze mu ngimbi umwana atangira guhura na ya societe mbi y'abana akenshi batabona ababarera cyangwa ababareze bakabyanga
atangira kwandura aragenda mu itabi nkurumugi nkomayoga umwana bakajya amubwira ati wa mwana wisigaho wa mwana wacu we turagukunda garuka mu rugo ngwino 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 umwana kanga oke bigezaho umwana aragendera turuka ava mu rugo aragenda aratorongera kubera ibyo byabwenge yanwaga kubera abintu yanwaga byamugiye nabi arwara munda arwara impyiko arangije arwara ibihaha kubera ibyo byabwenge yanwaga bimugirira nabi iwabo bagiye kumva ngo umwana bishobora kuba yarapfuye kuko aramaze imyaka myinshi batamubona yaratorotse iwabo haciye w'imyaka irenga icumi yibere mu mahanga yo hanze yaragiye yarakubiswe ariko ageze aho zampanura ababyeyi bagiye bamuha akagenda agira gute azumva zigaruka mu mutwe icyabaza ni kimwe ari kwigendera mu nzira yibere mu mahanga abona umunyarwanda bari baje gusura abantu aho ngaho mu mahanga arangije yumva avuga ikinyarwanda aramubwira se bimeze bite ati turaho uyu si mu Rwanda utuye he asanga aturanye ntiwabaho bari batuye arasa abantu aracyabaho ubwo mu ntago yari amuzi arangije aramubwira ati rwose abo bantu mbwira baracyabaho gusa baracyafite agahita ku mwana wabo imfura babuze kera wapfuye yari yarabuze ariko bajya kumva ngo imfura yarapfuye mana yanjye umwana arebye ukuntu bamuhaye zimugaruka mu mutima arebye ukuntu ababyeyi bahangayitse bazi ko yapfuye byarangiye bayihanaguye arangije aricara ahinduye indirimbo ayo ni ntago ari ibyanjye ntago ari amateka yanjye ahubwo ni inkuru nafashe ntekereje iyo sikiripture yandika ndangije ndibaza ngo nk'uwo muntu aba yari mu mahanga akumva iwabo bazi ko yapfuye ahagutse aririmbye yaririmba ati yaririmba afite amaganya meza yaririmba abwira kuki ababyeyi Imana ibahe umugisha isashira neza cyane nzayibaha yose Imana ibagire neza merci beaucoup.